Nirangera kumusanga mu Nzove, njyewe ndamwiyirukanira. Njye ndabikubwiye, ndabikubwiye bwana munyamakuru, Serumogo agomba kujyana n'abandi. Faustin ni muzima, n'abandi bose ni bazima, nuko bataramenyerana. Nibamara kumenyerana, ikipe izaba imeze fresh. Olivier nawe. Ikibazo mbonye aha ngaha muri Stade Amahoro si ikibazo cya Ndabasuhuje. Icyahoze cyitwa Ikipe y'Imana, abantu bose bayizi nk'Ikipe y'Imana, ngo ubu noneho yaba yabaye iya Rusofero. Abantu bati: "Iyi kipe twahoze tuzi ko ari Ikipe y'Imana, ni gute yabaye iya Aha turashize none. Hahandi aho bigeze, abafana bose batangiye kubabara no kuboroga, abenshi bakaba batangiye kwiya ku buzima. Aba ni abafana ba APR n'aba Rayon Sports barimo baterana amagambo. Abafana ba Rayon bati: "Iyi kipe yahoze ari iy'Imana, ariko noneho ishobora kuba yabaye iya Rusofero." Abayifanaga bose batangiye kwicwa n'agahinda. Mu karere ka Kayonza hagaragaye umuntu wapfuye wiyahuye kubera iyi kipe. Iyi kipe nyuma yo guhura n'ikipe ya APR kuri Super Coupe, APR ikayinyagira nk'imvura yo mu kwa 12, ibitego 4-1. Iyi kipe mbere y'uko ikina uyu mukino yahoze ibwira abafana bayo, ndetse n'imyanzuro n'ibyivugo by'abakinnyi, abenshi bikomangaga ku gatuza bati: "Twazanye abazungu, abakinnyi batandatu b'abazungu bakiniye ku mugabane w'Uburayi, yewe bafite inararibonye gusumbya APR." Ariko ikibabaje ni uko iyi kipe imaze kugera mu kibuga, ikipe yitwaga iy'Imana, abantu batangiye kuyibonamo ikipe ya Satani. Abantu benshi batangiye kurira mu minota 15 ya mbere, aho ba bakinnyi batandatu b'abazungu batangiye kwitwa abirabura. Abo twazanye tuzi ko ari abahanga, yewe ngo bamwe bakoraga utuntu tw'udukoryo mu myitozo, bafata umupira bakawutereka ku mutwe bakawumarana amasaha bashaka, abandi bagafata umupira ku kirenge bakawukoresha ibyo bashaka. Ariko bageze mu kibuga ibi byose twarabibuze. Uwitwa Dawo uyu we ngo yaje avuga ko ari igisubizo, ariko ikibabaje, imipira yakozeho ageze mu kibuga wayibara. Abakinnyi ba APR bandagaje ikipe ya Rayon Sports, iminota 90 sibo babonye igera. Mu yandi magambo, iyi kipe ko yahoze yitwa Ikipe y'Imana, kugira ngo ibe iya Satani byahereye he? Ese ubundi byaje bite? Ndabasuhuje. Amaso yubuye ni kure kandi ni habi cyane, watekereza aho ugiye bikagukomeretsa umutima, nyamara wareba abandi uko babayeho bose ukireba nshuti. Nta gihe kinini gishize ikipe ya Rayon Sports ihinduye abayobozi. Aba bayobozi bahindura abatoza. Abatoza babahinduye bitewe n'uko ngo nta musaruro batangaga. Nyuma yo kuzana abatoza bakomeye, bazana abatoza batoje mu Bufaransa ndetse no ku mugabane w'i Burayi, bazana abatoza b'abazungu, yewe n'abakinnyi b'abazungu. Ariko nyuma yo kubazana, ibibazo byakomeje kuba ibibazo. Iyi kipe kuri Super Coupe 2025, 2026, iyi kipe yakubiswe nk'izakabwana. Imvura yaguye muri stade atari imvura nyamvura, ahubwo ari imvura y'ibitego. Game over. Ni umuzamu Kwizera Olivier, abantu bari bizeye ko ari umuzamu ukomeye kandi mpuzamahanga, ariko kuba bamuhindukije inshuro enye zose ni ibintu nawe atatekerezaga. Yewe ngo niwe bwa mbere yagira umukino mubi kuva yabaho ku isi. Yari yabyutse neza, abyuka afite umwanzuro wo gufata imipira yose ku buryo ntawe uri bumunyureho, ariko mu gice cya mbere gusa yari amaze kurya ibitego birenga bibiri. Uyu muzamu bamutsinze ibitego nk'utarimo. Mu yandi magambo, ikipe ya Rayon Sports isibiye umukino ikavuga ko itari buze, byibura bari kuyitera impaga y'ibitego bitatu, ariko kuba yakinnye ikongera ikanatsindwa n'ibitego bine, ni ikipe irutwa n'itakinnye, kuko ikipe itakinnye bayitera mpaga y'ibitego bitatu, ariko iyo bayitsinze ibitego bine. Nk'aho ibyo bidahagije, abakinnyi ba Rayon Sports, aho kugira ngo bashimishe abafana babo, bakomeje kugaragaza intege nkeya ndetse n'imyitozo mike mu maguru. Umutoza ati: "Nari nzi ko aba ari abakinnyi b'abahanga, ariko nsanze ari abakinnyi bo muri billard gusa." Ati: "Niba baba basinze cyangwa banyoye, ibi ntabyo nzi." Ati: "Se ko mu myitozo banyerekaga utukoryo, bakanyereka imbaraga n'ubushake, byageze mu kibuga bigenda bite?" Ati: "Bigomba guhinduka." Abafana nabo bati: "Abakinnyi bacu bagomba kwirukanwa, hagasigara ngerere." Abandi bati: "Kubona umutoza afata abakinnyi bashyashya akababanzamo, agasiga abo hanze, abo tumenyeranye akabashyira kuri benshi." Aba nibo bakaba bamenyeye derby. Si uko byagenze, byarangiye ikipe itsinzwe. Ese waba ufana ikipe ya Rayon Sport? Ku rundi ruhande, abakinnyi ba APR bati: "Ibyaha wakoze byose turabikubabariye." Uyu ni umutoza wa APR babwiraga. Uyu mutoza, nyuma yo kumara igihe kinini yitwara nabi ndetse agaragaza intege nkeya mu mitoreze, abafana batangaje yuko ibyaha byose yakoze kuva akiva mu nda ya nyina babimubabariye. Ati: "Kandi n'ibindi uzakora turakubabariye, kubera ko wafashe mukeba ukamuhambira ku kagozi, warangiza ukamujugunya mu nyanja handi atazashobora kwikuramo." Basize babwiye Rayon Sport ko bayiziritse ku mugozi, igihe cyose bazashaka kuyizitura bazayizitura. Ndabasuhuje kandi ndabashimiye mwese, nizeye ko muri kutwumva. Wowe uri kumva iki kiganiro, kanda subscribe kugira ngo ubutaha uzumve amakuru andi nk'aya ngaya. Turabashimiye kandi turabakunda. Game over.